mwaka w'ibihumbi bibiri na rimwe hatangiye gahunda abanyamerika bise NAC ni ukuvuga ngo ni New American Century ikinyijana cya Amerika kiki cya 2021 kuko Amerika nibwo igiye gukoreshwa intambara yamaze hafi imyaka 8 bahise ngo intambara y'igarf y'ikigobe cya Persia yaguyemo abantu benshi cyane ishegesha ubukungu bw'ibyo bihugu Burusiya ni umwami muri ba bami icumi umwami wari umwami nyine ntacyo bamutwaye ariko Saddam barajye baramufata bajya kumugabo w'igitero ni ukuvuga ibyo bita Muslim Brotherhood ibyahoze muri Egiputa ibyo ni ibintu bwabo bapanga bakabishora amafaranga menshi uwitwaga Ayatollah Ruhollah Khomeini niwe bamushyize wazanye impinduka ariya muri Iran ubu Iran ni igihugu kirimo intagondwa nyinshi ariko zishingiye ku myizere y'abantu bita ngo ni abashiyayiti Ahmed yabo bigisha yuko Yesu ngo yaguye mu Buhinde yaraturukanye umugore we witwa Maria Magdalene iyo niyo baguye baragiye kwiga ubupfumu iyi si ifite umwijima ukomeye kandi abantu imyizere yabo ugomba kuyimenya ni nayo politiki igenga isi muri kino gihe barakubwira ngo wowe nta kindi kizi wumvira politiki ya leta imyizerere yawe kizi bidahabanye na gahunda ya leta buriya bo bazi ngo ni byiza birimo Iraq Iran Somalia Sudan, Libya, Syria na Lebanon cyangwa Liban. Ibyo barabirangije kandi dushaka kwereka. Kuko hariya hari icyicaro kimitwe y'ibyihebe. Umwe mutwe w'ibyihebe ukomeye cyane bawita Hezbollah. Bakiri muri bihugu byabo, kontrole yari muri leta. None ibihugu barabishenye ya mitwe noneho bariho bayigarurira. Ni abadayimoni bashaka isi ku isi. Kimironko uzatura kagugu ahubwo ni abanyira bakire batuma. Noneho ugasanga iyo nyumuntu nibyo ahirimba niyo Imana ishobora kumuha ibyo agatura inyarutarama. Ariko Imana izamutuza mu ijuru. Wapi? Ibyo ushobora kumubwira arabizi. Kuko ntabwo ari umukandida wacyo. Ntabwo ari uw'ijuru. N'uw'isi nayo mpamvu twebwe ibinyi bikorwa tubihuza n'ubuhanuzi bwa bibiri yego aravuga ati hasi amahanga azababara ibyo byose ibyo yavugaga ibyo ngibyo nibyo biturimo n'umuntu yavuga ngo wivuga ibyo na Yesu avuga nta muzi kwivuza Yesu ubwe cyane cyane abanyafurika turabushye ntabwo dukunda kwigora ngo tumenye ibintu byinshi none se nk'ibyo bihugu basenye urebeye abantu bapfuyemo ukuntu bangana abantu bishwe n'intambara abishwe n'ubukene abishwe n'inzara abishwe n'indwara kuko abantu bose bageze intambara ibintu bijya bihabura ntihabura indwara inzara ntishobora kuhabura abo bantu bose bapfuye si bya bindi Yesu yavuze bizaba mu isi ayo si yamahanga ari kubabara muri jenoside u Rwanda rwarababaye umuntu uri muri Congo burasirazuba bwa Congo arababaye umuntu uri muri Siriya arababaye umuntu uri muri Somalia arababaye kandi n'abantu barabikinisha intare yaragigwa ku mbogo imbogo n'inyamaswa y'imbaraga irayifata ikubita ahangaho umutsi iryinyo amaraso imboga ikayirukanka ntikayigumitazi ikayigungesha ibiti intare igashishika gusa navuga igihe kiraza kugera amaraso aragushira bupfa bariya rero barakugira ugakora ibi ugakora ibi bakakurwanya ukazavaho ukabikubita hasi resources zigashira mutunguka ubwo isi irimo iragana he iragana muri New World Order nyine uko chaos imeze ityo nyuma ya New World Order ubwo iragana he nuko uza kwa Antikristo azaza ku mugaragaro yime ingoma ye noneho nyuma ya Antikristo bigende gute Kristo azaza intambara yo bita intambara ari Magedon nibwo izatangira tuvuga ibi kugira ngo abantu bamenye isi biringiye ya yindi bashaka kubyarira mwa abana abahungu n'abakobwa bashaka kubakamo amazu uko niyo bashaka yose babwire ko yose idahari azatujyana muri amazu meza yaduteguye nitugerayo tuzahora turiri nzaba kumwe na Eliya nzaba kumwe na Aburahamu tuzahora turirimba ushimwe amahoro kuri wowe shuti mukundwa kandi muvandimwe ubana natwe buri munsi uko bukeye nuko bwije ufata umwanya wawe ukumva ibiganiro bitambuka kuri Iron TV shakiro ry'ubutumwa bw'Imana Imana ikumisha cyane kandi turakwizeza kutazagutenguha kuko twifuza ko abantu barushaho gusobanukirwa ukuri kuzuye kubirebana n'agakiza kubirebana n'imyemerere runaka kubirebana n'amadini kubirebana n'isi turimo kubirebana n'iyo tugana haba mu rupfu haba ku bugingo ibi byose ni icyo twiyemeje kandi twumva twahamagariwe kugira ngo dufatanye nk'itorero gusobanukirwa ukuri kwa nyako abantu bave mu rujijo bave mu rungabangabo kubirebana n'agakiza kuko abantu benshi babaye mu cyitwa amadini ariko wareba ugasanga abantu bagiye babaho mu buzima bwo gushinga amadini inyigisho zose bigishije ugasanga ni ukwikururira abayoboke bigatuma abantu batiga ukuri kuzuye ikindi twababwira ari nayo mpamvu uyu munsi hari kubaho challenges nyinshi ku bantu nuko twinjiye mu cyo bita kwiga cyangwa se kwigishwa abantu babayeho mu buzima babwirizwa mu madini babayemo ariko ntibigeze bigishwa niyo mpamvu uyu munsi abantu benshi bakomeza
kugenda batumva ibintu kimwe bitewe nuko batigeze biga. Ubu rero twinjiye mu cyo bita kwigisha kuko ariho umwuka w'Imana yatuganishije. Bibiliya iravuga ngo itorero rya Kristo abizera bakwiye kwiga kurenza kubwirizwa. Vanga abakristo bakwiye kwiga kurenza kubwirizwa. Ubu twinjiye mu gisata cyo kwiga ijambo ry'Imana mu buryo bwimbitse, tukiga amateka, tukiga iyisi, tukiga ariko tukiga Satani, tukiga Imana, tukiga Yesu kugira ngo turusheho kumenya nyine ibyo twizeye niba ari ukuri. Kubw'iyo mpamvu rero turagarutse na Pastor Musisi ngira ngo muramubona imbere yanyu mu kiganiro cyacu menya nibi ku ntego 21 turimo turiga zateguwe na Illuminati, ariko nkuko twabibonye bashyiraho akanama kagizwe n'abantu 300 bakomeza gukurikirana niba ibyo bintu bishyirwa mu bikorwa hirya no hino muri za leta, mu madini, mu bintu byose cyangwa se mu masosiyete ari hano muri gisi ya. Rero tugeze ku ntego ya 14. Pase turabakire cyane, mubanze musuhuza abadukurikiye hanyuma twinjire ku nyigisho zacu. Ya murakoze, ndabashuhuje mpereye kuri mwebwe Ayoron TV ubwitangiye mukora agamije kugira ngo abantu benshi bagire ubumenyi nyabwo, ubumenyi twibwira nk'uko wari ubivuze, bwabasunikira kugushakisha inzira yo kurokoka. Kuko ubumenyi buryo bwari umuntu, ubumenyi budafasha umuntu kugira ngo arokoke cyangwa akiri cyago ntacyo baba bumaze. Ubu rero ubumenyi abantu dukeneye mu isi si uko abahanga muri filosofi, muri engineering, muri medicine. Ibyo ni ibintu bishobora guturuka n'ahandi hose. Ni ubumenyi nyabwo bwavuye ku Mana, ubwo bwatuma turokoka. Gahunda iriho yo kubabaza abambaye umubiri, kuko Bibiliya iravuga ngo hasi amahanga azababara. Hanyuma kuri uko kubabara rero, kubabara bivuze ibintu byinshi, bizana urupfu, bizana ibyago, bizana akaga kanyuranye. Ya nibyo turimo rero. Icya kabiri tugomba kurokoka nanone ni ikindi kintu cyitwa umujinya uzaza. Umujinya uzaza wo uzaturuka ku Mana, ku bantu batizeye Imana. So ni ibintu biri abantu bagomba kumenya. Hari akabaro n'akaga kazaterwa n'umwanzi w'abantu n'Imana kugira ngo ababaze igihugu umuntu, atume inyoko umuntu mu kubabara kwayo yishora mu bibi, yibwira yuko arimo wenda amahoro yaronkerwa. Aha icya kabiri kizagera ku nyoko muntu ni ukurimbuka by'iteka ryose kubwo umujinya w'Imana. Ibyo rero byombi kugira ngo bikire ni ukugira ubumenyi nyabwo. Ubumenyi rero nta handi bubonerwa muri Kristo Yesu. Niyo mpamvu rero tuvuga bino bintu tushyira ahagaragara imigambi mibisha itegurirwa umuntu usinziriye utabyitayeho, kuko bira irabisobanura ikavuga ngo uwo mubisha, uwo mwami uzima w'umunyamwaga ngo azarimbura benshi biraye. Kuko icyakora ari ukugira abantu birari bajye mu bujiji. Buriya abantu batangiye gukanguka, bakanguka ni nk'uko wakanguka inzu yahiye, aho wakaba usohokera hamaze gufatwa n'ikibatsi, ugatangira ugashaka aho uca, aho upfinda imitwe ku mavu mu Kinyarwanda ngo wahiriye mu nzu ntaho adakubita imitwe, ugasanga rero kujya aho kurokokera ntawe. Niyo mpamvu rero tugomba gukangura abacu kugira ngo bitegure. Ya Imana rero ibahe umugisha. Ndeka sumure n'umwanya wo gusuhuza abacu b'Abanyarwanda bavuga Ikinyarwanda, bari mu Rwanda, bari mu karere k'ibiyaga bigari se, bari hirya no hino muri uyu mugabane wacu mugari wa Afurika, tutibagiwe n'abadiaspora bacu bari hirya no hino mu migabane igize isi cyangwa igize uyu mubumbe wacu, hamwe n'abandi bafashe intera ikomeye yo kwambuka no bakajya no mu birwa bya kure bikikijwe n'amazi magari. Tukaba tufatanyije kubasuhuza tutibagiwe na bene wacu dusangiye amasano nk'Abarundi. Abarundi turabakunda, Abanyamurenge n'andi moko abakikije yumva ururimi rw'Ikinyamurenge nk'Abanyindu, Abarega, Ababembe, Abafurero, hamwe n'abacu rero muri Kongo hari abaya Rwanda Fone, Abanyamasisi, Abanyabwisha n'abandi benshi bahatuye. Rero turabakunda tutibagiwe n'abafumbira, Abahororo, Abavandimwe, abona bari hakurya muri Uganda, abahana bahangaza nabo bari hakurya Akagera, nabo turabakunda. Nkaba rero nibwira ko mwese mbashuhuje
kandi nibwira yuko muri bataraga kandi nibwira yuko ururimi rwacu aho kugira ngo tudutandukanye aho urukuriye kuduhuza mu rwego rwo kugira ngo tugike tugeraho kuko satari waduteye hano mu karere k'ibiyaga bigari ururimi rwacu rw'ikinyarwanda ari kirundi nizo ndimi yatirageje kudupfobya gusanga naho abantu bari bamwe badashaka kuvuga ikinyarwanda barwana uko bashoboye kugira ngo bihugaragara yuko banakize kubera kubaho no guhigwa no gutotezwa ariko noneho ikinyarwanda katuno tukigahateho kucyumva kugira ngo tugisangiriremo amagambo meza hari umuvandimwe witwa Jean Bosco wa wundi ufite ikinyamakuru kitwa Dabuk yavuze ijambo aravuga ati yaba yavuga ibyo avuga bivuga mu cyongereza cyangwa mu gifaransa ntiyakaba yakivuga yakaba yarahagaritswe ariko aravuga ko ibyo avuga bivuga mu kinyarwanda ubwo rero ni bande ba benefitinga ni abanyarwanda abarundi n'abandi bose bumvise urwo rurimi nibo bunguka n'abandi bashobora kubyumva babiguye n'abandi bumva urwo rurimi hamwe rero nibyo ngibyo nkaba nibwira ko iyo nabagarukiye aho kandi nkaba mbishimira murakoze ya pase mudufashe gusenga kugira ngo Imana iyobore iki kiganiro buhoraho Mana yacu turagushimye twiziringiye yuko udukiza niho tubeshejeho niho tuma twirirwa twaramuka niho dukiza indwara n'ibitero by'umwanzi bigeri zose ukarokora ubugingo bwacu mu rupfu turagushimira rero kubw'uyu munsi twongereye reka rero uyu munsi dukore ibiboneye kandi bikwiriye kandi bitunganye rwose mu maso yawe ikiganiro tugiye gusangira abo urukiyobora abo urutwibutsa abo uruduhugura abo uruwerekeza iyo tuvuga kugira ngo bijyane n'ibyafasha abazatwumva n'abazumva ikiganiro shima rero kwemeye kubikora Mana ya Isirayeli tubyambarije mu izina ryawe Yesu Kristo umwami wacu amen ubushize ubwo duheruka twari tugize ku ntego ya 13 kugira ngo umunsi ugiye kwinjira ku ntego ya 14 kugira ngo dukomeze turebe imigambi y'umwanzi afitiye abatuye isi ariko kandi tunagaragaza umugambi wa nyawo w'Imana ku batuye isi wo kubakiza hari abantu benshi bagiye bagira ikibazo ngo kubera iki ngo pasteri ngo yibanda mu kuvuga ibintu bya satani ngo ni bibi gusa ngo ntavuge Yesu ariko nkibaza pase ntabwo uje uvuga Yesu ubundi abantu bavuga Yesu ariko uwo bavuga kenshi batabuzi hari abantu bavuga na Yesu atari na Yesu bavuga aya kuko uvuga Yesu avuga n'ibindi gushamikiyeho byose kuko ubuhanuzi bwa Yesu yaratubwiye ngo ibyo tuzareberaho niki tuzareberaho se yuko ibihe birangiye yavuze ibibera mu isi ibyo tuvuga yaravuze ati mwitonde muzumva impuha z'intambara n'impuha zazo hirya no hino hazaba ibishyitsi n'inzara n'indwara z'ibyorezo ibi nibyo turimo ni ukuvuga ngo ubu turumvuga ubuhanuzi bwe ni nayo mpamvu twebwe ibi ngibikorwa tubihuza n'ubuhanuzi bwa bibiri yego aravuga ati kandi ibimenyetso bikomeye bizava mu ijuru bigwe ku isi hasi amahanga azababara ibyo byose ibyo yavugaga ibyo ngibyo nibyo biturimo none umuntu yavuga ngo wivuga ibyo na Yesu bavuga ntamuzi kuko yivuze Yesu ubwe nawe ntibamwumva uvuze uti Yesu ibi nibi uwo nguko ukubwira ngo Yesu kuki atavuga Yesu yafashije tugafatanya bakamuvuga none nkuko abyumva niba amuzi neza so rero umuntu ntabwo ari we ni wa mwuka urwanya umuntu kuko abari muri Kristo Yesu n'ubundi bose bazaraba abashaka gukorera Imana bose ariko bari muri Kristo Yesu n'ubundi bazababazwa ko Paulo yavuze n'ubundi bazarenganywa rero kurenganywa n'ubyo gibyo umuntu ugutuka umuntu ukuneye niyega ibyo turabizi ariko se pasi wenda tukiraho mbere ko dukomeza intego zacu ubundi ibintu bikubiye mu butumwa bwiza ni watubwiye niba nk'ibintu nka bitanu bikubiye mu butumwa bwiza kuko abantu benshi impamvu nkaje ikibazo bazi ko ubutumwa bwiza ari ukuvuga Yesu umusaraba gusa uburyo yapfuye akazuka bakumva nyine nibyo birahagije kwirirwa uvuga ngo intambara mu isi kuvuga ngo ibi n'ibi biri kubera mu isi imiryango iyi n'iyi irakora ibi n'ibi n'ibi bakumva ngo wowe ngo hari n'abajya bavuga ngo kuba ubivuga ngo wagira ngo bakoranye nabo ngo niwe wabagutumye kubera icyo utibanda kuri Yesu ugasanga watinze muri ibyo bintu
ni nkibiye bintu batubwira nyuza nka bitanu bigaragaza biza mu butumwa bwiza ya ubutumwa ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo hari amateka y'ubuhanuzi yamuvuzeho hari ibyo yigishije ubwabyo hari ibyo yahanuye bizabaho noneho hari n'inyisho zihariye z'ubutumwa bw'ubwami ubwiza bw'ubwami yaravuga nk'ibintu nka bine none cya gatanu navuga nk'uko bimbajije ni ukwereka abantu Kristo nk'umurengezi wabo kandi niba uvuga Yesu Kristo nk'umurengezi w'abantu ugomba kuvuga n'ibyo ahagarariye n'ibyo yabakiza kuko hari abavuga bene nk'ibyo hari n'abazi ibindi akaravuga ati se ngiye ko nizere Yesu Kristo kuki ibi bimbaho ese kuki Yesu Kristo n'abaraje gucungura bari mu isi ibibera nk'iki yes aho ngaho kuki wambuganiza intambara z'intambara ziri ho kuki turuha kuki ibi byose bibaho kuki batugamba ese ni ese mu by'ukuri buriya yaraje buriya ari abantu bameze nka Yohana Batista buriya Yohana Batista uburoko bumaze kumurya yaragutse arabaza ati mugende mubarize uwo mugabo ariko ni wowe cyategereza undi arakwiriye kuza koko kandi umunsi wa mbere amubona avuga ati ngo uyu ntama w'Imana ukize yes ni wamwe ni wamweretse abandi none kandi ni wubaririza ibyo rero byose biberaho kutwigisha none pasi gushaka kutubwira ko Yohana Batista yarakwiye kongera kwiga ibindi byinshi kuri Yesu oya icyo bitwereka ni uko umuntu ari umuntu umuntu iyo urebye Yohana Batista urongera ukareba na Eliya umuhanuzi buriya Eliya umuhanuzi yarakunze ahunga umugore kandi amaze kwica abahanuzi baba yari 800 buriya yishyikiriza 850 arangije umugore aravuga ati ndahiye mu izina ry'imana zanjye uyu mugabo ejo umutwe nibwira umutwe ukimuriho imana zanjye zizabimpure kandi izo niza amaze kukwerekana ko atari imana nyako atari imana nyamana Eliya arahunga aragenda ajya mu buvumo agezeyo iza riburirayo imana iragenda musanga Eliya urihe noneho rero Eliya burya Eliya na Yohana Batista ni umwuka umwe Bibiliya iravuga ngo nzohereza Eliya yego none Eliya avuga ni Yohana Batista akuzi ko intege nke Yohana yagezemo arizo Eliya nawe yagezemo koko byose ni bimwe kubyumvikana birumvikana ariko rero ntabwo abantu baba babikurikiye ngo barebe ikigaragaza umuntu ko ari nicyo Yohana Eliya Imana yamugororeye kuvuga ngo zamuka musange uruhuri kuko yari imaze kubona yuko bimuyobeye aramutse igenda usucya amavuta kuri Elisa mwene Shofati abo umuhanuzi mu cyimbo cyabo hanyuma urebe n'ubitwaga Yehu abo umwami mu cyimbo cy'Ahabu iyo ngoma yikureho n'umuhanuzi w'ubuhanuzi buhindure ariko Eliya we azi noneho ibyo birakurwa Eliya aragenda koko Yohana Batista rero Yesu yamuvuzeho kandi yarapfuye aravuga ati mubabyawe n'abagore umeze nk'uwo ariko niwe wamushidikanyije aravuga Yesu aramubwira ati ngiye numubwire ko impumyi zihumuka abarwayi barakira ati kandi hahirwa uw'ibyanjye bitazagusha buriya hahirwa uw'iwanjye bitazagusha niwe yabwiraga ibi ni ibitangaza yagombaga kumwereka abantu bigaragaza yuko ariwe Kristo wahano ariko ati ibyanjye bitazagusha arahirwa byumvika ariko iryo niryo vuga butumwa Yesu yakoreye rya nyuma yakoreye kuri Yohana Batista mbere yuko yicwa none urumva ko ubutumwa bwiza bukubiyemo ibintu byinshi mu gihe abantu bazi ngo kuvuga ubutumwa bwiza ni ukubwira abantu Yesu gusa ariko se Yesu we ni mu by'ukuri yaje mu isi kandi yeretse abantu n'Imana yabanje kumuvuga mbere yo kaza ni ibiki Yesu yavuze n'ibyo yavuze twenge kubyigisha niba Yesu yaravuze intambara imuhaze intambara ibyago indwara z'ibyorezo pasa musese nabyigisha ngo yatandukire ngo nigishe Yesu gusa ari Yesu yaragize n'abandi bantu bikoreshwa na n'ishari ry'ubujiji hariho ibibo biba batazi none ugiye gucarenya akakubwira ngo ibyo ntabwo birindisha seri ndabona bazi n'ishuti zanjye zirahari mfite n'ishuti zanjye kuko abantu ubumenyi burya bujyanye n'ivuga butumwa bugomba kuba uri white ugomba kuba ufite ubumenyi bushobora kuba bwakwinjira mu bisata byose areas zose z'abantu z'ubumenyi bw'abantu
nubu ngubu aba filozofi navugana nabo. These guys bajya politiki, javugana naba professors, even doctors. Ya ntabwo ndi doctor. Ariko je bashobora kujya ku university runaka bakama doctor yibitango ni honorary degree, barahita doctorate degree. Nazo barazita. Umuntu ijyanye n'ubumenyi bakavuti uyu muntu ubumenyi bwe urwego rwo twamuha ikinici kimukwiri. Babagwe ikintu runaka. Ariko ibyo si byo simbyitayeho. Usagiye cyo shaka kuvuga ni kuvuga ngo abantu batazi cyare cyane abanyafrika turabushye. Ntabwo dukunda kwigora ngo tumenye ibintu byinshi. Noneho umuntu ibyo atazi ibyo uvuga byamucyarenginga akareactinga muri ubwo buryo. Ariko njye nakubwiraga giye bivugana n'abadoctors. Bano ba doctors uzabuva mu Rwanda arabonye umurana abo tukavugana kandi nkacyarenginga ibyo bizera n'ibyo bigisha. Bano bigisha pan-africanism, bano bigisha filosofi, bano bigisha ubumenyi bwa nubwo byaba ari scientists nubwo zaba abahanga bakomeye abo ngabo nubwo zaba ari abahanga muri sciences zitwa occult abariya bigisha ibyo bita numerology cyangwa astrology ubwo buhanga bwose mbazi inkomoko yabo ni ukuvuga rero ibyo bakwiriye ahubwo kurwana no kureba ko twebwe ntabwo ibyo nzi ifite nanjye ndakinga rigaje buri munsi ngende kwishyikiza cyane kandi ni ibintu byose kandi nkifuze ko n'abantu bakora umurimo wo kwiga kugira ngo bamenye neza ugomba kumenya Imana ukamenya na Satani kuko ene ame igisirikare cyo cyose kiri ku rugamba kitazi ubushobozi n'imigambi y'umwanzi barwana nta bushobora gutsinda urugamba aho rero niho nashaka kurasa mu bintu byose nakubajije nako nashaka kubaza kubera iki hari abantu bumvise ko bagomba kumenya Yesu gusa ariko badashaka no gusobanukirwa Satani yes ngo bamenye umwanzi barwana nabo urwana nabo wariwe hanyuma bajyana na Yesu kuri urwo rugamba ariko bazi umwanzi bagiye kurwana kuko nubwo Yesu aturwanira ariko nitwe tubigiramo uruhare cyane aha rero abantu barashaka kwanga kubigisha umwanzi na strategy afite zose ngo bazisobanukirwe batoho ya twibwirira umukunzi gusa bose noneho na Bibiliya ntibadayisoma ko buriya usomye ubuhanuzi bwa Daniyeli niyo mpamvu urya batabuzi barareba bakavuga ati tu bagwa bakavuga ati bizaba twaragiye niyo mpamvu batabyitaho kubyiga biriya ni ubunebwe n'ubujiji kandi n'umuvumo niyo usomye igitabo kirakubwira cy'ibyahishuwe ugomba usoma ukamenya ubuhanuzi biravuga ngo hahirwa abasoma ubuhanuzi kandi bakitondera byanditswe muri Bible ni ukuvuga ngo igitabo cy'ibyahishuwe ntukize igitabo cya Daniyeli ntukize none se ubu ngubu impamvu abadive bashoboye kwigarurira abantu benshi no kubereka kimwe muri byo ni ukubahagara muri ba buhanuzi nubwo bavuga bucuritse yes kandi bajya kuvuga bakaravuga ati usega ku cyumweru twebwe ubuhanuzi bwacu buravuga ngo icyumweru ni ikimenyetso cy'inyamaswa ubu ngubu uzamucyarenge ingute uzatangira ko n'abantu bazakubaza utangire kuwenda kubihakana uti si byo ariko udafite facts kandi utazi n'abadivi mu by'ukuri abari bo wewe ushobora kumenya wakubwira uti umuntu udakurikira abadivi utabanje kumwereka abadivi ni bantu ki kurakwizera ko abugutukaye ubwo ibyo ugomba kumenya naho kubera ngo wikwemera ibyo bakubwira ngo buriya niyo kwemera ibyo bambwira gusa kuntegetse ngoba no kumenya why nagomba kwemera ibyabo kandi baravuga asanga barakubwira ati nibyo inyamaswa ni papa ati umunsi w'ikimenyetso cy'inyamaswa ni uyu ngira nafashe umwanya wo gukurikira kuko niganye nabo njya muri ibyo nkabyumva ibyo ari byo ubu nafashe umwanya uziko nafashe umwanya kuva muri bibiri nari mwe kwiga Korani usiramu ntacyo bashobora kumbeshya iye buriya Korani ni igitabo gito cyane kingana Zaburi ariko abo ntabwo bazi ngo ni akantu gato buriya Bibiliya ifite imirongo ibihumbi mirongo itanu na bitanu imirongo verses muzi ko Korani ifite imirongo ibihumbi bitanu gusa iyi ku by'inshuro cumi na cumi n'imwe umuntu akakubwira Korani uti ni igitabo ukareba kingana umusozi no nta kintu kirimo harimo ibitabo byabo igitabo kimwe cya Korani kingana n'isura imwe ya muri Zaburi surati cyo ni igitabo kimwe gifite ibyo bita surati cyangwa ibice nk'uko bavuga uti Zaburi
igice cy'ijana 20 cyo cy'icya 80 nuko bimeze nakandi gatoya cyane ushobora no kugafata mu mutwe buriya niyo mpamvu je bayiririmba mu mutwe mu bafashe Qur'ani mu mutwe hari mwikisi nta kintu kirimo ibintu bafite byinshi na nibyo bitagwa ni hadith kandi byo ntabwo biba muri Qur'ani nibindi bitabo byo Qur'ani hadith ni amagambo inyigisho zo Muhammad yavugaga hadith ni ikiganiro hari ijambo Yesu yigeze abwira abayuda yarababwiye ngo nababwiye iby'isi ntimwabyemera ngo none nimbabwira iby'ijuru byo muzabyemera ikibazo rero abantu niba bavuga ngo upasteri ndaribanda ngo kuvuga ngo iyo miryango ngaravuga ngo ibintu bimwe ngo nibyahoramo ahubwo ku ruhande rwanjye mba numva ari nk'ibishoboka tujye dutangiye guteresha ya mbere usubira mu byo twavuze kugira ngo abantu barusheho kubyumva cyane none nkavuga ngo ubu se pasteri nk'umunsi ushobora gufata umunsi ngo bati ngiye kubigisha satani gusa mbabwire satani bazatabati aha avuye kuzimu umunsi umwe nugaruka vote ndashaka kubigisha noneho abadayimoni bonyine ari bo mvuga nta Yesu ndi buvuge ahubwo ni abadayimoni bazaba bati ni umudayimoni wabishe yabantu eh niko umuntu ameze kuko buryo umuntu agiye ngo abadayimoni nko kubivuze umuntu atari yagira Kristo Yesu ngo amuhe kamere y'Imana ntashobora kumenya ibyo arimo ahora arwana ahora umunyeshyari ahora none Yesu ntibavuze ngo yuko afite dayimoni nukuvuga ngo bahora barwana bakubite hasi cyakindi wukora kandi nk'ubu ngubu bivuze ngo pastor musisi yahuye n'ikibazo nk'iki n'iki wenda yaguye mu cyaha cyangwa yakoze ibi babidura amatayizinga bikaba nibyo byahoraho ati nimwumva ati ukabona bivuga nimwumva ngo ibyo avuga ko ari iby'isi gusa uwo munsi iyi cyano yawe byagiyeho yabarwa n'abantu miliyoni wagiyewe ko ni umuntu ndabizi burya abantu turabanyeshyari kandi buri muntu buryo yabyibonamo njye ntabwo narenganya umuntu ufite ishyari kuko ni kamere ye ahubwo itagiye kwanga cya kindi cya kamere yawe nibwo utangiye kuyoborwa n'umwuka kuko umwuka wera yanga ibyo kamere irarikira iyo utangiye kwiyanga cyo bita kwiyanga ni ukwanga ibyo kamere yawe ushaka kandi rero burya ni intambara ikomeye kandi nta wundi wabikora keretse Kristo dore pasi ubwo ni ukuvuga ngo ushatse kutubwira ko abantu bakwiye kwemera kwiga ibintu byose bakabimenya ubundi jyewe iyo nigisha bino bintu ahangaha ndigisha ntabwo ari kubwiriza iyo wigishije utya rero ufasha itorero babandi bakijijwe bakamenya ibyo icyo ushaka abatari bakizwa bakagira amatsiko yo kumenya icyo gihe barabaza iyo babaje rero barangira inzira inzira ni Kristo Yesu kandi ko njya ndagiza mvuga yego ibyo nabibwira abantu benshi nkavuga none se ko muvuga ngo pasteri ngo yibanda kuvuga iyo miryango ngo ni uburyo satani akora ntago mujye mwumva iyo ndi kumubaza ibibazo maze none abantu bagire bate bakora iki ntasoza avuga ngo abantu bahungire muri Kristo Yesu ibi nabibajijwe n'abantu benshi nkabyo ni mujye mwumva icyo asoza avuga burya rero ntiwashobora kuba ntuzabumvisha ngo bikunde kuko icyo bashaka kugira ngo babwire si cyo kamera yabo sikishaka ntago bashaka Kristo babwire bano babwira solution yindi bazavuza nka niki twashakaga na Yesu ubwo yabamuvuze niyo mpamvu reba bakunda Yesu w'ibitangaza Yesu w'imitsima Yesu ukora ibitangaza ubwira ngo ngwino ngusenye nkuru ya mikeye ikiganza ikibazo cyawe kirangire we ikibazo cyafite ni cyakindi cyo mu buzima ariko icy'ubugingo nta cyitayeho ariko umuntu muzima yita ku iherezo rye nibwo butumwa bwiza nyakuri noneho rero bigahura nuko tuba dushaka kugira ngo abantu barokoke umujinya uzaza tuvuga ibingibi kugira ngo abantu bamenye isi biringiye ya yindi bashaka kubyariramo abana abahungu n'abakobwa bashaka kubakamo amazu uko niyo bashaka yose babwire ko yose idahari burya hari umugabo witwaga Baruki mwene Eliya yabanaga na Yeremiya niwe wandikaga ibyo Yeremiya yavugaga bucya atangira kwinuba mutima atakugiye nzahirira hehe sinigeze ndongora nk'abandi sinigeze mbaho neza nkora umurimo wo kwandika ibyo Uwiteka nge nzaruhuka ryari none Uwiteka abwira umuhanuzi ati genda ubwire Baruki mwene Eliya umubwire uti ese urifuza kubyarira abana b'abahungu n'abakobwa ese ahantu wifuza gutungira no kugira kandi icyo nateye ngiye kukirandura atahubwo wowe dore icyo nkubwira ibyo ngiye gukora ahangaha komeza gukora umurimo wakoraga kuko ubugingo bwawe nzabutabara aho uzajya hose ubwo nicyo tugomba kumva buriya harimo inyigisho yihariye kuri Baruki ariko
what are we going to do? Ntabwo ibyo abantu babizi urababwira bo arareba amazu nkuko turi rifite iby'amaso areba n'ibyo areba hari amazu nanjye nzatura Nyarutarama kuko baranabyigishaga Imana ishobora kugutuza Nyarutarama nawe Imana ishobora kugukora ibi ikorere tanga murimo w'Imana nawe uzatura Kimironko uzatura Kagugu ahubwo ni abanyina bakire batuye n'ubwo asanga iyo nyumuntu nibyo ahirimba nayo Imana ishobora kumuha ibyo agatura Nyarutarama ariko Imana izamutuza mu ijuru wapi nta neza nibyo ibyo ushobora kubwira arabizi kuko ntabwo ari umukandida waryo ntabwo ari uw'ijuru n'uw'isi iyo mpamvu iyo uvuze iby'isi arakumva akayaguha n'ibyo buryo wigisha ubutumwa bw'isi ubwo bwo bita prosperity nawe ukiri mu ntoryo ubona abantu benshi cyane abantu baraza kuzuka naho bicara hakabura kuko baba baje kuraguza ariko wavuga ubugingo wapi iby'ubugingo se niyo mpamvu buryo abantu batabyumva nose iby'ubugingo waravuga ari no kubwira ngo se ibyo nzi nyuma yaho hazaba iki iby'ubugingo kuko ntiyizera kuko no kutizi kwashidikanya arashidikanyije ubundi umuntu icyo twe tubwami bw'Imana amagambo dusanga hano muri Danieli 8 Danieli 7:13 hanyuma nkitegereza ibyo neretswe nijoro mbona haje usa n'umwana w'umuntu aziye mu bicu byo mu ijuru aza umujyi umwe asanga wa mukuru nyiri ibihe byose bamugeza imbere nuko ahabwa ubutware n'icyubahiro n'ubwami kugira ngo abantu b'amoko yose n'indimi zitari zimwe bajye bamukorera ubutware bwe ni ubutware bw'iteka ryose butazashira kandi ubwami bwe ni ubwami butazakurwaho haleluya amina ubwo nibwo bwami nibwo bwami bw'Imana urabubwira abantu ntibabwo arashaka kuba ministry wo kwa kabira cyangwa wahandi he doesn't want to be a minister kuba umwami muri buriya bwami kuba umutware cyangwa kuba umutambyi ntabwo rero abizi ko twebwe mu bwami bwa Kristo tuzaba turi abatambyi ubu turi abatambyi b'ubwami kandi batamba ibitambo by'umwuka ibitambo by'umwuka rero harimo inyigisho harimo imico harimo imikorere harimo imirimo ya mwuka wera dushobora kuba twakora hanyuma rero abantu bo bajya kuvuga agashaka kuguha direction wowe urampa direction ntazi nuko wiza nibyo wizera CBC uravuga Yesu ntazi n'uwo ari kiremwa muntu kiragoye wa mugani wavuga Yesu arabazakugaya wavuga ijuru arabazakugaya wavuga isi gusa arabazakugaya wavuga iyo miryango harabazakwemera n'abandi bakugaya wabireka kuyivuga bamwe bazakugora ati kutavuga isi uburyo Satani yayifashe ubwo rero ahubwo icyo dushaka nuko Yesu agenda arobanura intambaze muri ubwo butumwa bwiza zikazabona ubugingo tugaruke ku ntego zacu uyu munsi tukomeje ku ntego yacu ya 14 iravuga ngo iki no bantu batwica intego yabo ya 14 no kureba uko ubushize twavuze kubyo bita udutsiko tuduheza ngo nitwa abakristo twavuze ibyatwo hanyuma rero ya 14 irashaka gusa nayo ariko yo noneho izaba igamije guteza imbere ibyo bita Islamic fundamentalism uisilamu imitwe y'intagondwa y'abayisilamu nibo bayirema n'icyo mpfa n'abantu nk'icyo bakaba bacyumva bakamenya aho tugana imitwe y'intagondwa y'abayisilamu noneho y'ubuheza nguni iyo bita ngo ni ibyihebe cyangwa bakabya amahame ntabwo ari ibintu byikora ni ibintu bikorwa n'aba bantu bakabishoramo amafaranga bakabishoramo intwaro bakabifasilita mu buryo ari bwo bwose kugira ngo bishobore kubaho ku isi yose izo ntambara zihoreho n'ubwicanyi yes ni ukuvuga ibyo bita Muslim Brotherhood ntibyahoze muri Egiputa uriya wari minisitiri w'intebe bakuyeho agasimburwa n'uyu musirikare wari witaga Mohamed Morsi yari yatsindiye amatora ari muri ishyaka ryo bita Muslim Brotherhood tugashaka rero kugira ngo abantu basobanukirwe neza aho ibintu bigana these guys have to know yuko bano bantu aribo bakora ibingibi abangaba nibo bashyizeho ni nabo bateza imbere ubutagondwa mu bayisilamu bateza imbere ubutagondwa mu bita abasifu
sihi niba abandi abasingasinga ora abasingasinga bafite nabo intagondwa ziwa nibo uzunga yuko mu Buhinde bari barakora ibintu by'ubwihe byo kwiheba barwana bakora iterabwo mu Buhinde ya abasingasigura bazi ntajyo bazi nabahe nabo mu Buhinde abasingasiga bamwe bambara ba babantu bameze babahinde ari kusanga bafite idini ryabo ntabwo ryari rivanaho umusatsi usanga bafite ibitambaro y'abagabo by'umwe bahamire ku mitwe yabo ndababona ebo umusatsi ni nk'Imana ntabwo ugomba gupfukaho n'icyanwa cyose uko abameze usanga n'abagabo babahamira imitwe yabo ubwo nabo hari ibyihebe byabakomotsemo birahari hari intagondwa z'abahindu niho babikora intagondwa z'ababuda ibyo ngiyo ni ibintu bwabo bapanga bakabishora amafaranga menshi kugira ngo abantu barwane abangaba baravuga ngo uwitwaga Ayatollah Ruhollah Khomeini niwe bamushyizeho wazanye impinduka hariya muri Iran ubu Iran ni igihugu kirimo intagondwa nyinshi ariko zishingiye ku myizere y'abantu bita ngo ni abashiyayiti abayisilamu burya abayisilamu bafite imitwe myinshi iyi ngiye harabita abashiyayiti bo muri Iran kandi bahanganye n'abitwa abasunni muri Saudi Arabia kandi bagahangana n'abandi bitaba Ahmadiyya Ahmadiyya bo bigisha yuko Yesu ngo yaguye mu Buhinde yaratorokanye umugore we witwa Maria Magdalena ngo iyo niyo baguye baragiye kwiga ubupfumu Yesu yarapfuye koko noneho ni ukuvuga ngo ibyo byose ugomba kugira ngo umenye uko isi iyi si ifite umwijima ukomeye kandi abantu imyizerere yabo ugomba kuyimenya burya iyo Paul ataza kumenya imyizerere nyakuri y'abayuda kuko yari umufarisayo wabo yaranabwira ati genda uw'ingenzi kubarusha mu gukurikiza amategeko duhabwa n'idini ndetse no gukiranuka kuzanwa nayo yari ari inyangamugayo ndetse niba yarakiranukaga Yesu yamushakaga wiki oya amategeko ibyo we yari inyangamugayo ku mategeko ngo gukiranuka kuzanwa nayo kuzanwa n'amategeko ntabara yari afite yari vi ariko no aravuga ati ibyo byose ariko kugira ngo ndonge Kristo byambereye nk'amasi urumva ariko menya yuko nubwo ari umukiranutsi ku mategeko yari inyangamugayo niwe wasohozaga igikorwa cyo gukurubana abantu bizeraga Yesu akajya kubatwara i Yerusalemu ngo babice barabagirire nabi urumva agaparticipa mu bintu bi ariko yumvaga yuko akorera Imana kuko byari ibintu bijyanye no kurwanya ubuyobe abantu rero uti bakwiriye kwiga imyizerere yose ibyizerere yose yari abizi kugira ngo babashe guhangana n'iyo myizerere bamenye kwizera kwa nyapfa yes ikindi Paul yari umuroma arazi imikurire n'imyizerere y'abaromani kuko abaroma bari bafite buriya abanyaburayi bagiraga ibyo bita ngo ni Celtic Druidism imana waza abanyaburayi ariko kuko abaroma basize agaciro nk'uko za empire zo ku isi yose zari zimeze wo kwemera abantu imana zabo basenga kuko bari bazi yuko nubwo bafite imbaraga zitsinda ibihugu ariko ntago batsinda imana zabyo bumvaga rero igihugu kigarurira n'imana zacyo baragomba kuzigarurira bageze rero mu burasirazuba bwo hagati bahasanga idini ridasanzwe y'abantu bitwa abayuda yuko ari abantu bafite uko bitwara basenga bagira n'umunsi wabo baruhukiraho ntibakora akazi bakaramya imana n'abatuye imana turayakiriye ntabwo bigeze babihakana ni nayo politiki itigenga isi muri kino gihe barakubwira ngo wowe nta kindi kizi wumvira politiki ya leta imyizerere yawe kizi bidahabanye na gahunda ya leta buriya abo bazi ngo ni byiza ku ruhande rumwe twebwe ibyiza tubikuramo nubwo ushobora kuba twagira agahenge kuvuga ubutumwa ariko ntabwo ari batubwiye ngo imyizerere yawe turayikwemereye ariko ntukwiriye kuvuga rero ubutumwa baba kubaba kwishe none se wewe wahamagaye kwizera gusa kugumaho wahamagaye ngo numara kwizera utangira ukuri uwamamaze iyagukuye mu mwijima wicura burindi ikakwicaza ahiregeye ukavirwa n'umucyo w'ukuri ibyo rero ntabwo ari ubwiko ntabwo bakugeraho ubwiko ugomba kubyamamaza kuko uri umutambyi w'ubwami kandi ugatamba ibitambo by'umwuka none utabikoze baba kujije muri Amerika birahari barakubwira ati jya ubyuka kare ujye gusenga
ntabwo tutakubuza ndetse barakorohereza bo ikintu kitwa weekend gitangira kuwa kane wa gatanu wa gatandatu icyumweru n'ibiruhuko abasilamu bararuhuka abadivine niko wagira n'abayuda abayahudi hamwe n'intuza n'abasobanura abakristo iyindi minsi mugakora ariko itatu kugira ngo religious freedom ubwisanzure bw'iyobokamana bubeho iyo tuvuze ngo abayisilamu b'ibyihebe umuntu uri naro ureba bugufi abirebera muri isilamu gusa yuko ariko ariyo miterere yayo oya yego isilamu fundamentale ntabwo ari ijambo rya kirisitu bitubyemere ni ibindi ariko nanone biriya bikorwa bimeze kuriya naho wabitekereza kubikora ntabwo wabikora ngo bigire impact cyangwa bigire ingaruka bikora ku nyoko muntu yose urumva neza no guhindura ibihugu bidafite imbaraga zirimo finance ngiye kuguha urugero abantu ntabwo bajya batekereza neza umwaka w'ibihumbi bibiri na rimwe hatangiye gahunda abanyamerika bise NAC ni ukuvuga ngo ni New American Century ikinyejana cya Amerika kiki cya 2021 kuko Amerika nibwo igiye gukoreshwa mu gusenya ibihugu byinshi itabikishegesheje imbaraga za gisirikare ahubwo burya ibishegesheje imbaraga z'ifaranga rya dolari ni ifaranga rya satani ntabwo ry'abanyamerika isenya ibihugu byose byari bikomeye ibihugu abamwe ntibabaze n'amateka umuntu wamaze amateka uze akabaza amateka y'icyangugu gusa aho yavutse muri ngugu wavuga n'iki nawe ruvuga ngo bagomba kumenya amateka imyaka mikeya cyane ishize nka 20 hari ibihugu by'abarabu byari bikomeye cyane bitinywa ibihugu nka Iraq na Libya byari ibihugu bikomeye cyane barabanje bateranya Iraq na Iran birarwana intambara yamaze hafi imyaka 8 bahise ngo intambara y'igarufu y'ikigobe cya Persia the Gulf War yaguyemo abantu benshi cyane ishegesha ubukungu bw'ibyo bihugu barangije bakora agatendo Iraq bayigabaho ibitero irwanye na Kuwait ivuga yuko Kuwait yayibiye amavuta kandi ibyo kwiba amavuta byose byari byabaye ariko ni politiki noneho rero ni tekinoloji yabo ku buryo amavuta ya Iran ya Iraq yakurwaga koko akajya muri Kuwait kandi Kuwait ni agahugu gato cyane Saddam Hussein aravuga ati jyewe n'ubundi abakoroni batari baza Kuwait bakayicamo bakayishyira ku ruhande rwayo yari igice cya Iraq igisubizo rero ni ukwitera tukayigarurira kandi ibyo babuzaga nibyo bakora ubuse abarusiya niho Iraq kuremeya ntibayigaruriye yari isanzwe iri kuntuza ubungubu cyari igice cya Ukraine noneho rero baracyigarurira ariko urumva byageze aho barabyihurira ko uburusiya ni umwami muri ba bami icumi umwami wari umwami nyine ntacyo bamutwaye ariko Saddam barajya baramufata bajya kumugabaho igitero baramusenya ariko byari muri wa mugambi wo gusenya bya bihugu ibirindwi by'abayisilamu birimo Iraq Iran Somalia Sudan Libya Syria na Lebanon cyangwa Liban ibihugu bigomba gusenywa ubuse ntibabisenye pasi ibyo barabirangije kandi bishaka kukwereka ubu Lebanon iyo bamaze kuyicamo ejo bundi basidashyiho ikintu amazu aramirwa ajya mu butaka ubukungu bwarahungabanye ni uko babitangira bo kuko hariya hari icyicaro cy'imitwe y'ibyihebe umwe mutwe w'ibyihebe ukomeye cyane bawita Hezbollah uwo ni uwa hehe rero ni umutwe w'ibyihebe ukunda kurwanya Isirayeli uri mu kihe gihugu muri Lebanon kandi Lebanon ni agahugu gafite gato kandi gafite na ekonomi ntoya ariko iyo mitwe ihari ifite imbaraga ziruta na leta ubu wari wareba imitwe ikorera ahantu ariko ifite n'ijambo kuri leta ishobora kuyikoraho noneho iyi mitwe rero ubu nibwo ikora kuruta uko mbere yakoreraga mu bihugu kuko mbere abayisilamu ba mbere bakiri muri bya bihugu byabo kontorore yari muri leta none ibihugu barabishenye ya mitwe
none bari bayigabira none se paze tukira aho ngaho ngubwo nka America ukora icyo kintu wa mushinga yatangiye nizihe nyungu bagendereye no gukomeza kwica abantu no kwigarurira ibihugu ngo baba aribo babiyobora muri politique no muri economy mu bukungu ni iki ni ihe mpamvu wowe tumananye igihe kirekire ko ntabwo wari wiga neza ni ukuvuga ngo aba bantu ntabwo ari America reka kuri aba bantu rero bakora biri ukora biri ntagaragara kandi arahari ni abadayimoni bashaka isi kuyisenya bamara kuyisenya bagashyiraho icyo bajya intumbero nitugera ku ntumbero 16 nibwo uzabyiga neza nibwo uzasanga yuko hariho kugusha hasi ubukungu bw'ibihugu byose turahava tuhageza aho simbizi ariko tuzura tuzahagera neza urumva neza noneho rero ibyo bintu birakorwa na ba nyir'ubwite ntibabizi ejo nibwo nabwiraga abantu yuko abayobozi tureba abangaba bayobora ibihugu bikomeye ni abagaragu munsi y'abagaragu hari abacakara abacakara ni bande ni abandi basigaye bayobora ibihugu bisanzwe bakore abagaragu baba bariya bategeka umuntu umutware yabaga afite inka akagira aho bita abatahiza bakayobora abashumba nabo bagakubita abaturage bakaboneshereza babaga ari abantu bakomeye kuri inka z'umwami nabo kuba ari umushumba yabaga akomeye umushumba mu nka za runaka nabo bashobora kumukoraho umukoraho ukabaho ukabageza abantu bajya bamenya n'amateka yacu y'u Rwanda n'ahandi ni ukuvuga ngo ibyo bintu uko byabaga bimeze tugomba kubyumva nibyo tuta feudal system ishyira abantu muri classes ishingiye ku buhake abaturage basigaye bakabaho mu bwoba gusa bategekwa n'abo ngabo runaka agacaho n'ubu ngubu ariko birahari umuntu yaba akomeye ugajya kubona ukabona araje mu gipangu cyawe wenda acishijemo amashanyarazi ye cyangwa amazi agiwe wamushobora se ntabwo tugira amazi nacisha iwawe ukishishikira najyaga numva bagiraga abagore ngo hambere ahangaha mu Rwanda baba ufite umugore ko burugumesitiri yaba ari umugore mwiza ukagomba kumusangira na burugumesitiri cyangwa na konseye iyo niyo byabaga isi igenda isize ibintu uko ibimeze noneho ubwo ngubwo ibyo bintu ubwo nabwo ni ubundi buhake bubi kuvuga ngo mbeho mpakishwe icyo ufite cyiza cyawe ukaba aricyo kikaba aricyo kiguhakirwa kugira ngo ubeho none ubwo abo bantu batazwi nibo barimo gushaka guhaka isi bakayitezamo ibyihebe muri ibi bihugu bakica abantu bakagira guti yesi maze noneho rero niyo turimo turabivuga sinzi wenda ikintu twakora mba nifuza ko tugaruka muri biriya kugira ngo abantu barebe ko ibintu bibiriya hanuye byose bisohoye ku isi ari naho usoza ubwira abantu ati ahubwo nibahungire muri Kristo yesu none se nk'ibyo bihugu basenye urebeye abantu bapfuyemo ukuntu bangana abantu bishwe n'intambara abishwe n'ubukene abishwe n'inzara abishwe n'indwara kuko ahantu hose hageze intambara ibintu bijya bihabura ntihabura indwara inzara ntishobora kuhabura abo bantu bose bapfuye si bya bindi Yesu yavuze bizaba mu isi ayo si ya mpanga ari kubabara ni amahanga nyine ariko erega biri umuntu ubundi muri jenoside u Rwanda rwarababaye uwumvaga ariko usa ari nk'umwihariko w'u Rwanda ariko umuntu uri muri Congo burasirazuba bwa Congo arababaye umuntu uri muri Siriya arababaye umuntu uri muri Somalia hatakina leta arababaye rwose abantu bajya kandi n'abantu barabikinisha niba ufite agahenge aho urya ushima Imana kuko ako gahenge kizagira igihe kagukurweho abari muri Sudani ubu ngubu barababaye Sudani imaze imyaka myinshi yaje no gucika mu bice bibiri urabizi ubu ngubu abantu bahora mu myigaragambyo ngo bakureho igisirikare kiri ku butegetsi kandi ibyo ntibikunda cya gisirikare nayo kiriho gifite ingufu uwagishyizeho kandi arashaka yuko cyica bariya abaturage kandi akongera agaca abaturage ngo nimukoreshe ubwisanzure n'ubushake bwanyu mwigaragambye mbwira ukuntu ariko se ubundi umuntu nijije ubundi wigaragambije leta ikavaho ntihabaho kayose ntihabaho akaduruvayo leta hari icyo bita peaceful transition leta igomba kuvaho igashyikiriza ubutware iyi organization igiye kujya mu mwanya wayo
kugira ngo habeho order n'ese mwe ni mwigaragambya tuvuge mu kuva ngo leta yeguye n'urugero buriya nka buriya witwa Burhan General Burhan uyobora uyobora Sudan birwa bigaraga nka buriya yavuze ati ndeguye na leta yanjye buriya bari abaturage baheraye turagiye none ha mabandi akabari afata umwanya umwaka wose gende giye baye president noneho ngaho ndi buvuge ntabwo uri mubazi wo guwo ukwaje twukuzi kandi afite wenda afite nagatswe nakabantu runaka wajya ukarwanya kakaba gafite abagashyigikiye namukarwana mukicara mugashira buriya nicyo bashaka kugira ngo habeho total chaos ibyo ngibyo biri muri numero ya 17 tuzabisaba aha none uti wowe ingingo ya 14 ni ugushyiraho ibyihebe mu bihugu yes by'ibihangange rwose kangwe nk'urugero buriya hari kudeta yabaye muri Burkina Faso wabencyayite iyo ntayo nzi narubwo mbizi niba yabaye ariko we no kwibera kugikoma gusukiryame nukuvuga rero muri Burkina Faso habaye kudeta ishinja leta yo kwaraniwe kurwanya abayisilamu bibyihebe yes fukure wari muri Nigeria Nigeria nayo abantu benshi bahora bavuga yuko leta yaraniwe kurwanya ibyihebe igisirikare amafaranga kubera kuruswa yo bagura abagura intwaro n'ibindi usaga benshi bayari bakashira kuri za konti ba ministeri mu ya ministeri w'ingabo abashinzwe ibiki abashinzwe igisirikare batajya kugura amafaranga kugenda ujya kugura za helicopter nzima ugasanga zageze shaje akagabana agashira kuri konti erega baraturoze kandi bari munze nawe nta bikora kubwe abikora kuko abafitaje amabanga n'abandi kugira ngo ya ntambara ye gutsindwa ye kurangira kandi biri ibyihebe byo birahabwa intwaro n'ibintu byose n'ubushobozi n'ashwarese yababikora yunka Nigeria cyambere mu bukungu muri Afrika kinaniwe yite kurwanya Boko Haram ni ikibazo bundi ni ikibazo gifite resources gifite amafaranga gifite inshuti gifite ibiki ariko Boko Haram waraniranye kuvuga ngo hari imbaraga zindi zisunika ibyihebe nabonye intare yaragigwa ku mbogo imbogo ni inyamaswa y'imbaraga irayifata ikubita aha ngaho umutsi iryinyo amaraso araza imbogo ikayirukanka ntikayikubita hasi ikayikongesha ibiti intare igashishika gusa yo navuta igihe kiraza kugera amaraso aragushira gupfura ni uko nyine ni uko bari rero barakugira ugakora ibi ugakora ibi akakurwaje ukazavuka ukubita hasi resources zigashira mutunguka ugasanga munaniwe no gukora ibyo mugomba gukora abakozi bakabara amafaranga abahemba imiti kabura kwa muganga abarimo kabura amafaranga abahemba ubuzima bw'igihugu bukabura bakabara gutsinze kuko bo nta kindi bakora nta leta bareba nta muntu wabaza imibereho nta ki ibyo rero niyo byahiritse leta muri Burkina Faso ubayihiritse yes wayihiritse nawe urundi ruhande nabare niyo bamukoresha gusanga bahirika izo za leta ari abagaragu b'abafaransa yanga abafaransa bakomeze bakontrole kariya gace bakagire mu ijambo kandi abafaransa nabo ni millions uri kuvuga ni abagaragu nabikubwiye ba system bakora biriya si ku bwabo ni ukugira ngo ibivamo bayifashe kubisagurira ba chef muri wa mugambi wo guhindura isi ngo ijye ku murongo bashaka cyo bita new world order muri politique muri economie mu mibereho y'abantu noneho no mu myizerere niyo mpamvu bari bategurya icyo bita igishonjo gisengwa yes kigiye gutegeka isi mu buryo bw'iyobokamana bazaba turangije ahandi n'ibindi bisigaye abantu babeho nk'ibikoko urumva ubu ngore ko umuryango bawushinye yaba umugore yaba umugabo ubu ngwe ushaka umugore ntushaka gushaka umugore wo kurongora ushaka umugore w'umunsi umwe ujya hariya ku muhanda waba hari bategereje ugahitamo ubu ushaka ko bimeze ni imyaka urahitamo ureba narabyitegereje bikoze muri sake ndabibona buri yose ndabizi giye ubwo ukabaza umugore umeze kuri yose kuri kucyabuza urugo none ubu ubwisi irimiraga nahe iragana muri niyo rudi wadanye uko uko chaos imeze cyo nyuma ya niyo rudi wada ubwo iragana he nukuza kwa Antikristo azaza kumugaragaro yime ngoma yo noneho kuko hazaba haramarira nakababaro azaza abantu bamwitiranye naye na Kristo uje gucungura naza rero kuko ari utera ibibazo zashyira ha mahoro kandi avuye ati Imana yanyu mwategereje nyuma ya Antikristo bigende gute Kristo azaza
intambara yo bita intambara ari Magedoni nibwo izatangira none se paze aho ngaho wenda twahita tujya mu bintu byinshi cyane nago twata turangiza Antikristo azaza itoro rikiri mwisi no Antikristo kuza we kugira ngo atware isi ku mugaragaro ya mahoro avuga ntabwo itoro rizaba rihari ahubwo abera abera b'Imana Bibiliya Daniel yavuze bo mu bwoko bw'Imana Israheli Israheli icyo gihe nibo batazemera kuko ni mazagenda mu itorero ariko kandi Antikristo ntazabategeka unatangira vuga ko ari we Imana bazabyanga azabuzanya ibitambo n'amaturo kuko hariya bagiye kuba ku rusengero rwabo n'ubundi ya mihango ya kera bayigarura hari Yerusalemu rwa rusengero aho rwahoze se yes igice cy'abasilamu igice cy'abasilamu bazagisenya oya urabizi ko abasilamu nabo bafite aho bubatse umuzigiti bafite urusengero rwabo rwita Masjid al-Aqsa abisirayeli bazarusenya cyane iyo ntambara se yahagarara n'iki cyayihagarika kandi ibingi byo bakora kugira ngo ubuyisilamu bucike intege nta bihugu byo gihegina abasirayeli b'abayuda bafite imbaraga nyane bizanye nabakomezwa bazarusenya bashyireho cya kigirwamana icyo gicyo nicyo kizasigara aho ntuza agira ati kisazi azaza kwicara kandi ubwo barimo barashaka no kugenda bahuza amadini icyo bita hostility intambara y'amadini kugira ngo iveho sibyo intambara y'amadini igomba kugira ite kuvaho igomba kuvaho kubera iki intambara y'amadini zavanwaho no gushyira igishushanyo gisengwa ubu ngubu birahari kugira ngo ituma abantu bazinduka amadini inyamaswa ihetse amadini ariyo maraya amadini ni maraya akurweho namara gukurwaho hashyiraho igishushanyo gisengwa aricyo bibiliya ivuga ku byerekeye amadini ariko igishushanyo gisengwa abadivantise mujya muhuza icyo gishushanyo pasiti abadivantise igishushanyo gisengwa bakita abadivantise ubuprotestani hari oya babyita rwiyunge rw'amadini cyangwa urwiyunge mu ruhuri sinzi mbese ubufatanye bw'amadini yose usibye iryabo aho rero ntiduhuze kuko iryabo riri hanyuma y'ibibi kuko rero iyo barikuyemo akavuga ngo nibo basigaye ni ukujijisha abantu nayo mpamvu tugomba kwiga ibintu kuko iyo bavuze ngo nibo basigaye bubaha ngo basohoze amategeko y'Imana ngo bitondere amategeko y'Imana ni ukuyitorera ko sukusiyaso ntabwo ari ukuyasohoza Imana bakagira kwizera kwa Yesu nko kwa Yesu biba bivuze ngo buri muntu wese ashaka kurokoka umujinya w'Imana nahungire gukidisha yagomba kuba umudivantisti ese rwabo inzira y'agakiza ivuye kuri Kristo igiye gukidifa ni mu kidifa uyu utangiye kurizoringa rero uyoborwa n'umwuka wera kuko by'umwuka wera ntibabizi utangira kumenya Satani uko akora ntabwo ntatsinda rihari rigaragariye amaso y'abantu umuntu wavuga ngo ugiyemo hariya ngo ugeze uzakizwa n'aba Yehova barabifite niba ushaka kuva muri Babiloni hungira mu kibe Yehova n'abagorozi abagorozi n'abadiveni bamwe muri abagorozi n'abafundamentali fundamentalists wari ugiye kudusomera he ahangaha urashaka kubasomera ibyahishuwe 17 umurongo wa 15 kugera kuri 18 reka dusome turebe ngo nuko arambwira ati ya mazi wabonye wa maraya yicaraho niyo moko n'amateraniro y'abantu n'amahanga n'indimi wa mugore yicaraho ni amadini y'ingeri zose ni ukuvuga ngo umugore ni amoko n'amateraniro y'abantu n'amahanga n'indimi umugore ni iyobokamana riri moko yose yitwa maraya kuko risambara n'inyamaswa none umurongo wa 16 ngo ya mahembe 10 wabonye na ya nyamaswa bizanga marayu bimunyage bimucuze biri inyamaze bimutwica kongoke si pase ijambo gucuza ubwo bishatse kuvuga iki ubundi gucuza ni umuntu kumucuza ibyo yambaye agasigara yambaye ubusa kuri ikintu icyo cyose bakimumaraho tu kugucuza gucuza ni umuntu kukunyaga akagera no kucyo wambaye agasigara yambaye ubusa yakagucuza mbese ugasigara kuvuga ngo umuntu ngo bamwambuye bashobora kukwambura ariko iyo kukwambura imyenda bakayitwara tubyita gucuza
kandi amahembe 10 wabonye na ya nyamaswa bizanga marayo ubimunyage bimucuze biri nyamaze umutwe cyakongoke aha ngaho racyumvise byumvikane ko marayo uyu nibande bazamutwika amahembe 10 amahembe 10 hano tukwiriye kuyumvira rero abadive baziyo ko amahembe 10 ari abaheruri abavandari ayo nama hiyo aba strogosi abongereza abadage aba portugali aba ari amahungu bise babazi bihugu bigera ku 10 n'ubugira iki cyo mu burayi kandi ibyo bihugu ntago bikiri powers ntago ari bihugu bitegeka isi iyo bavuze gucyo gihe bya nibwo papa yaranduye bya bindi bitatu ari wa strogosi abavandari n'abaheruri Yoshatse kuvuga ko iki gihe cyarangiye kera byumvikane ko n'amaraya n'uwo maraya uvugwa yaragiye byararangiye kandi ariwo birirwa bigisha ahubwo bagaragaza ko abaprotestani bose na gatolika ari bo maraya ahubwo uzabambarize ubana nabo cyane ni ukubera iki bavuga yuko maraya akiriho kandi akaba yarajyanye yarariwe n'inyamaswa n'amahembe ya yandi 10 bavuga ari batwerekana ubu papa ko ariho bwagize imbaraga nyine bwahise buyobora bakavuga ko sari bwo bugiye kuza urumva bavuga ko papa bwaranduye ari amahembe atatu muhita bwigarura isi yose kandi upapa ni bwo uvuka mu budini bwose bwo proteste bwose aha none se amahembe 10 akora uyu murimo akora n'inyamaswa ko ndeba atagikora ubwo bwo bwo kwerekana ko nyine byarangiye nyine ntago bo hari nibakora ngo nibakora nyine kuko ya amahembe 10 ntagikora niki ubwo sizi uko babisobanura kandi turabona yuko amahembe 10 mbere yuko atatarandurwa akasigara 7 aya mahembe 10 bagomba gukora ni inyamaswa bakabanza bagakuraho iki bagakuraho maraya akiriho akiri 10 nkuko yarari ariko pase kubera iki mbo aya mahembe 10 hari n'igihe ugize kuyavuga kuki cyane mugaruka kuri ibi bihugu 10 kandi kugeza uyu munsi umuryango w'abibumbye uri kutwereka ko ubunoneho ibihugu byabaye 15 ubu ndibaza ko ibihugu ubu ngubu uyu munsi bikomeye mu muryango w'abibumbye ni 15 ntabwo ari 10 banza wumve ibihugu hariya biri kuri Security Council 5 nibyo tubara biriya byo bashyiraho 10 bikora mu buryo buri simbolikari bivaho ni ukujijisha babishyiraho nga ibyo bikarangira igihembwe bikarangira kandi nubwo bibabishyiraho ntabwo bifite vito ntabwo bifite ubutware bwitwa ngo ndanze ibifite ubutware bwitwa ndanze ni 5 ibihe Ubushinwa Uburusiya Amerika Ubufaransa Ubwongereza hanyuma ibindi 5 mwongeraho ubwo ni iby'iki kandi numva ari 5 gusa hari ibindi 5 bikomeye muri mu mafaranga ubwo ni ibihe Ubutaliyani Canada, Japan, Uwihinde, Ubudage, eno Ubudage, yoreti. Ubwo ruguvuga ngo ayo mahembe 10. Yes, ayo mahembe 10. Noneho kandi ibitegeka amafaranga, bitegeka isi amafaranga. Ntabwo biri muri bya bindi 5 bya security. Uya Ubudage butegeka isi murya aba muryango utegeka isi amafaranga wicara mu Budage. Wa wundi Darussalam Charles, yes. Utegeka abafite imbaraga za kirimbuzi ugategeka n'abafite imbaraga mu mafaranga twebwe rubanda rusigaye tugakurikira nuko twigarukire kureba ibyo byihebe biri kubera mu isi abantu babona ibyihebe bakabifata nk'ibintu bisanzwe kandi ari umugambi wa satani wo gusohoza ubuhanuzi Yesu yavuze yes rero maraya uyu ngundi amara gukongoka akavaho nibwo hazashyirwaho ikizira idini rimwe iryo dini ryo zateguriza kuza kwa antikristo kandi antikristo naza we ubwe ibihugu bitatu bikomeye mu Burayi bizavaho guko Burayi bw'urengerazuba bwose uzaba igihugu kimwe
akicaremo biraya bihugu bisigaye byose bizatakaza ubutware bwabyo bihumukorere ibyo bihugu bitatu bikomeye bizavona ibihe mu Bwongereza uko Bwongereza bwavuyemo umuryango w'umuryango w'Uburayi yasiga mu Faransa n'Ubudage n'Ubutaliyani hanyuma ibitatu bizava mu Bwongereza ubwo bwamaze gukuramo ibwo ibuhanuzi bwarasohoye ubundi mu bihugu bine muri bya bihugu bine mu mpembe 10 uburayi ubwayo uburayi bw'uburengerazuba bwihariye ibihugu bine ibihugu 10 muri amahembe 10 kugira ngo rero bitungane neza umuryango uyu nguyu uzakira ati Kristo ubwongereza bavuye bwavuyemo kugira ngo asigare yandi 10 azarandwa o hanyuma bitatu bizaye kuvuzavamo nibiri ubudage ubufaransa n'ubutaliyani kubera iki bizavamo kugira ngo bishobore kuba igihugu kimwe ati Kristo azicaramo kugira ngo yoborise ubwo niyo ya mahembe atatu yakuwe ya kamera azakurwa ntabwo ari ibihugu 10 biracya twese turavuga ko abani abakurikira bumve turemera ko iyi mahembe 10 arahari uko yakabaye arayoboye igihe cyo gukurwamo kandi kwatatu nicyo dutegereje ntabwo cyari cyabo no kuba yacuza marayi wo nguwe kamumaraho byose gucuza marayi ya process yaratangiye ntabwo azabikorera umunsi umwe njye numva iburayi hari abantu bamwe badashaka iyo bakamana ntabwo akibishaka nyine ubwo nukwicuza barayambura abayoboke kugira ngo usigare wambaye ubusa usesengero zijya mu gasanga zambaye ubusa nta muntu wicayemo sipaze ubu nibazageraho bakabambura n'ayo mafaranga babibitse aya madini nk'aya madini akomeye nk'abadivatisi amafaranga bafite abakatolika amafaranga bafite abaporoso amafaranga bafite sinumva ko bafite amabanki akomeye y'ingwe za Amerika amafaranga se ntayabo amafaranga ntabwo ari ayabo n'ubundi bizarangiza bayafunze wa muryango yafunze iyi politike yo gukubita hasi ubukungu bw'isi ntawe bizasiga nabo bakomeye usigishirize gaturika ko yo uze gaturika se nubanga ifite amabanki yayo iyo ibitsa iyo iri muri system iri muri system iyobora eh muri hariho n'umuryango muri ya muryango muri ya miryango 36 y'aba Freemason bakorera mu ibanga rikomeye hariho n'umuryango witwa Vaticanus umuntu wese wabaye umubiri utari muri Kristo Yesu azabona ishyano igitangaje na Satani ubwo buri abazi ko Satani azafungwa imyaka 1000 yarangiza akajugunywa mu nyanja yakumuriro ikindi cya kabiri urupfu rw'ica abantu naru ruzacirwaho iteka muri urupfu narwo ruzapfa ruzapfa kabisa none se kuki ibyo abantu batabyumva erega twa Imana dukorera ni supreme iri hejuru y'ibintu byose noneho rero umuntu ubukanga akubwira ngo uzambera utya fine uwe se azambera ati yaba yambwira ati genda kwisha ariko njyewe bifite garanti yo kubaho icyo cyo ntabwo gifite Pase na kuko nyine wasomye ko nyine ku ntego ya 14 ni byihebe gusa. So rero abantu bakwiriye kwitegura ari nacyo abantu bakwiriye kugira ubwoba. Abantu bafite ubwoba ibindi ariko ntabwo bitaye ku cyago gikomeye. So rero icyago gikomeye giye mvuga ni igishonyo gisengwa. Giye mu bintu bintera ubwoba bigiye kubaho mu isi. Ni igishonyo gisengwa kubera ko cyo utazakiramya azapfa. Mu kizicisha batakiramya bose. Hanyuma mu gusoza ngira ngo intego ya 14 turayirangije. Ya intego ya 14 turayirangije turangije tuvuga ngo imitwe y'ibyihebe igaragara irimo ibyose tubona Boko Haram ibyo IDF biri mu Uganda Rwanda byo ibyo bintu bacho abanyarwanda bagiye kuzira ipfingi muri za Mozambique Cabo Delgado aba bintu bacho barundi byo bazira muri Somalia bagiye gutanga umusanzu w'amahoro barwaye ntambara zishobora kurangira ubwo mu gusoza ushaka kwerekana ko nta cyahinduka ari ugusanga Yesu nta cyahinduka ko ino mitwe y'itera ibi byose bikorwa birakorwa abantu bakaba bakabimenyera kandi ntabimenye inkomoko yabyo bamwe bakabyirohamo bibwira yuko ngo bazanabitsinda no you can't kuko urarwana n'umuntu n'umwanzi utabona kandi afite shebuja ukomeye w'ukuruta shebuja baba rena we shobuja ntabwo rero byakunda niyo mpamvu zo dushaka databuja wundi utandukanye n'utegeka isi atari kujya ngo dukore revolution ku isi oya ari wari kugira ngo duhamagare abantu bahungi bajye mu bwami bw'Imana kuko Imana niyo aza gukuraho ibingibi ubone Imana ireba bino bibera mu Isirayeli muzi ko Imana ireba
ikimana ireba kizana mwisi iravuga ngo abari abahamagara abantu banje guhunga kuva muri Babiloni bari hihi niyo ntambara tugomba kurwana tubwira abantu bose hanga nabo tubwira itsira ry'abantu runaka cyangwa kategori y'abantu runaka turavuga naboroheje n'abakomeye abakire abatunzi abafite akazi abatagafite abarwaye n'abazima kiza bagihumeka ariko kuko uwashyizemo umwuka ibyo byarangiye ariko ugihumeka nubwo yabara akamuga akakuruza ikibuno afite amahirwe akomeye kuko azagira ate niyizera Yesu Kristo azaba agiye ahamagawe akuye muri yasi yasi aruhiramo mu mubiri noneho ubugingo bwe azaba buhaye garanti kuko azambikwa umubiri mushya w'umwuka utandukanye n'umubiri ubora upfa yambaye wa wundi ubabara ukeneye cyarya wa urutishwa bugufi agasaba uwo atakabaye asaba karamburira ikiganza umwanzi umwe akamuvuma undi akamusekera undi akamutuka abo bose yemera gucisha bugufi imbere yabo uwo nguwo rero nubwo yaba afite Kristo uwo usuzuguritse ku munsi w'amateka dufite icyitegererezo cy'uwitwa Lazaro wari mu gituza cya Aburahamu cya gihe cy'umukire wari umwisi yaravuraraye yamanuke kuzimu yajya kureba akareba Lazaro wa wundi waga munsi y'ameza ye ari mu gituza cya Aburahamu ibyo nicyo turiho tubwira abantu ngo turi abantu bahunge kuko Lazaro wasuzugurwaga usari ufite shinyira rugero kandi ntabwo yasuzugurwaga gusa ahubwo yari n'ikimuga ibyo bita ngo ni ubumuga bw'uruhu yararwaye ibisebe ibyo bisebe rero yabuze umuntu ubimuvura imbwa nizo imbwa zarazaga zabiri gatamo akaba ari bwo yumva agize agahenge iyo yashakaga kurya yabaga munsi y'ameza y'umukire apfuye rero umukire yumvaga yuko akize umwanda wajya guba munsi y'ameza ye turangize rero nibyo nashaka kurangirizaho mbabwira abantu bahungire muri Kristo Yesu niyo mashaka yuko abantu bumva kino kiganiro ari abo gishimisha ari abo kibabaza ari abo gitera umujinya bamenye ngo ibyo mbavuga ni urukundo njye mbakunda kugira ngo bahungire muri Kristo we kugira ikindi kintu cyose bishyigikirizaho kuko nta kimwe bishyigikirizaho cyazabaha amahoro arambye twarangiriza aha ngaha rero nta kintu ya pasa murakoze cyane ngira ngo abadukurikiye mwese mba muri gukumva aho ibintu byerekeza nta kindi umuntu yakora mu isi ho nta mahoro ntabwo azigira amahoro na rimwe keretse muri Yesu gusa niho hari amahoro hari ijambo ajya kuva mu isi yavuze mu masigi y'amahoro amahoro yanjye ndayabahaye ngo icyakora sintanga nk'uko abisi batanga imitima yanyu ntihagarare kandi ntimugire ubwoba muri Yesu niho hari amahoro gusa naho wenda nubwo abasirikare bava mu gihugu kimwe bakajya mu kindi ngo guhosha intambara ntizizigera zihagarara muri Yesu gusa niho hari ubuzima pasa mu gusoza rero ngira ngo mwatanga adresse yanyu kugira ngo ba bantu babakenera babe bababaza ibibazo cyangwa bashaka ko muwunganira ku bindi bintu runaka cyangwa bashaka kubunganira kugira ngo babashe kubabona ya murakoze imana yo mu ijuru baho umugisha ndibwira ko basanzwe babizi amazina yanjye ni Pasteur Peter Musisi icya kabiri telefone yanjye igendanwa ni 0788 56 76 76 aho ngaho wampamagara telefone wanyohereza mesaje birashoboka ariko hari n'abantu bajya bansetsa akohereza mesaje akubaza ibibazo bigera nko kwicumi kandi agashaka ngo nawe ubisubize wandika mesaje guva rero bene ibyo bihatari imikorere myiza ahubwo mesaje zawe ushatse uyumbaze wakwigora ugashaka udufaranga noneho kuko ushaka ariko ntanga inyigisho kuri telefone yawe rwose nakwigora mbonye akanya nkabikora ariko amayinite wayiguriye keretse umwe uti mpa serivisi wigore unangishe kuri telefone yawe kandi ari wiguriye amayinite namenye uko byifatamo so rero Imana ibahe umugisha nibagirire neza abari muri diaspora bo bongeraho nakamenyetso ho guteranya bagashyiraho kode y'u Rwanda ariyo 250 barangiza bakandika 788 56 76 76. Ikindi nababwira ni uko nakinguye urubuga mwebwe bashaka kwiga gukurikira ibintu noneho murabona yuko hano mbazwa ibibazo nkasobanura bikigisha nayo n'inyisho nziza ku bantu bashaka noneho bavuga bati dufite utubariza ibijyanye n'ibyo twifuza
ariko noneho abashaka kwigara no nk'abishuri kugira ngo bijye ibintu byinshi bo basaba kugira ngo biyaboneshe cyangwa bakore subscribe ku rubuga rwitwa Peter Pastor Peter Musisi official kugira ngo urugeho wandika muri Google kandika PL. Peter Musisi official mu cyongereza official ni mu cyongereza PL. Cyangwa PR. Yeah Peter Musisi official bamesha bamaze kujyaho narabyishimiye ariko nabandi bashya bazumva kino kiganiro bwa mbere aho gatangazo ndakunda kabahaye hanyuma nibyo rero nkaba nibwira ko nta kindi gisigaye keretse gushima Imana yego uhoraho mana yacu turagushimye akanyara kaduhaye nako twongereye uyu munsi tugira umusanzu mu kwamamaza inkuru nziza ijyanye n'ubwami bw'Imana no kugaragaza Babiloni yudutuyemo nuko rero umwami wanjye dutabare tugire neza kugira ngo twe kuzayirimbukiramo aho tuzakizwe nkuko imbabazi zawe ziri tuzahure turi abaziranenge bara natwe uduha umugisha turinde icyago uturinde ikibi dutsindishize muri byose tukatubyambarije byose mu izina ryawe rero Yesu Kristo umwami wacu amen reka tugushimire wowe nshuti warufashe umwanya wawe mu kino kiganiro tugusaba kusharinga ubutumwa bwiza ku nshuti zawe kugira ngo ubutumwa bukomeze kwamamazwa mu isi yose ugire ibihe byiza azaba afite ingororano yo guhema buri wese guhana n'imirimo yo kuri hano ku isi nawe nshuti yanjye